بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، أحييكم بتحية المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mubyukuri Imana ishimwe, Mana nyagasani turagushima kandi turagusaba ubufasha, tuguhungiyeho ngo udushyire kure y'umutima mubi n'ibikorwa bibi. Nyagasani turi abahamya b'uko uwo wayoboye nta wamuyobya, kandi n'uwo utashatse ko ayoboka n'iyo abantu b'isi bose baterana bagateranya imbaraga n'ubushobozi bwabo ngo ayoboke, utashatse ko ayoboka nta wamuyobora. Ndahamya ko nta yindi mana ikwiye gusengwa by'ukuri uretse wowe, uri umwami w'ukuri ugaragara. Ndahamya ko Muhammadi ari intumwa yawe kandi akaba umugaragu wawe, akaba n'umuvugizi hagati yawe n'ibiremwa byawe. Mana nyagasani, muhundagazeho amahoro n'umugisha byawe n'abo mu rugo rwe n'abasangira ngendo be n'abazamukurikiza mu byiza kuzageza ku munsi w'izuka. Biremwa byiza, bagaragu bagandukira Imana, amahoro y'Imana n'imigisha byayo bibane namwe. Mana nyagasani, twongeye kukwinginga n'ibi biremwa byawe byiza ngo twigishe ibidufitiye umumaro. Yewe wahaye umugaragu wawe Sulayimani gusobanukirwa, natwe turakwinginze ngo uduhe gusobanukirwa. Ubutagatifu n'ubwawe, ku bwacu nta bumenyi dufite usibye ibyo watwigishije. Mu by'ukuri nyagasani, ni wowe muremyi kandi ni wowe nyir'ubugenge. Mana yacu, Qur'ani yigire isoko y'imitima yacu n'urumuri rw'imitima yacu, inadukurire ishavu n'agahinda mu mitima yacu. Nyagasani, uyigire umuyobozi n'inzira ituyobora kuri wowe, inatuyobore mu ijuru ryawe, ijuru ry'inema. Mana yacu, turakwinginze ntusige na kimwe mu byaha muri iki cyicaro cyacu utakitubabariye, ntunasige n'imwe mu nenge utayiduhishiriye, ntusige n'agahinda na kamwe utakadukijije. Kandi nyagasani, ntudutandukanye muri iki cyiciro cy'ubumenyi utanaduhishiriye inenge zacu, ntudutandukanye muri iki cyiciro cy'ubumenyi ibikorwa byacu byiza utabitwakiriye. Mu by'ukuri turaguhamagaye mu mazina yawe meza n'ibisingizo byawe byiza, uri nyir'impuhwe, mu by'ukuri uri nyir'icyubahiro gihambaye. Shuti kiremwa cyiza, witinya ibitagaragara ahubwo izera Imana ukwizera kwiza. لا تخاف من الغيب وتوكل على الله حسن توكلي. غوسي
witinya ejo hawe hazaza haha kwisi ibyo mwita future ahubwo utinya umunsi uzahagarara imbere ya nyagasani wawe shuti kiremwa cyiza witinya kuzicwa n'inzara kuko imana yawe irahari imana itarakwibagiwe uri munda ya mama wawe ntizana kwibagirwa uyu munsi ntizana kwibagirwa ejo amafunguro yawe arateguye birababaje aho usanga bamwe mu babyeyi bababazwa n'abana babo ko batsinzwe imibare nyamara batababazwa n'uko batsinzwe Qur'ani birababaje kandi biteye n'agahinda aho umubyeyi yumva ko ejo heza h'umwana we ahakesha amashuri y'imibare n'amashuri ya siyansi nyamara ejo heza umuntu ahakesha imana iyo ejo heza haba hakeshwa amashuri abize amashuri yose bakayamarayo nibo bakabaye aribo bariho neza kurusha abandi nyamara ushobora gusanga umucuruzi utarize akoresha aba doctors aba professors kandi atarije mu ishuri sivuga ko abantu badakwiriye kwiga ahubwo ndakosora imyumvire yo kumva ko ejo heza umuntu ahakesha amashuri ahubwo ahakesha imana birababaje aho umuntu yiringira ubwenge bwe n'amafaranga ye ndashaka kubigisha kwiringira imana kurusha kwiringira ibintu ndashaka kubigisha kwiringira imana kurusha kwiringira ubwenge bwanyu ndashaka kubigisha gukunda imana kurusha uko mukunda amafaranga imyenda n'ibindi intumwa y'imana imana iha amahoro n'umugisha mu gitabo cya sahihi al-bukhari yavuze imvugo yanditswe na bukhari igira iti ta'isa abdu dinari wa abdu dirhami wa abdu al-khamisati muri sahihi al-bukhari al-bukhari yaravuze ati intumwa y'imana imana iha amahoro n'umugisha yaravuze iti umugaragu mubi ni umugaragu w'idinari umugaragu mubi ni umugaragu w'idirihamu umugaragu mubi ni umugaragu wa al-khamisa igisobanuro cy'iyi hadithi yakiriwe na bukhari intumwa y'imana yashatse kwigisha ko umuntu ufite ubuzima bubi ari wa wundi witandukanya n'imana wa wundi watandukanije umutima we n'uwamuremye akirukanka gusa inyuma y'iby'isi umutima we awomeka ku mafaranga n'ibintu mu by'ukuri guhugira ku bifatika gusa rero nibyo bizanira umuntu ubuzima bubi kubera iki mvuga ko guhugira ku bifatika bizanira ingorane nyirabyo nuko uhugiye mu mafaranga gusa rimwe yunguka hanyuma ubundi akaza kugwa mu gihombo urugero nk'umucuruzi wenda ufite iduka ry'imyenda cyangwa se ibindi bicuruzwa aribyo yiringiye bya bicuruzwa bye bishobora gufatwa n'inkongi ako kanya igikurikira ahita agwa mu gihombo cyangwa se urundi rugero uwiringiye imyambaro ye cyangwa imodoka ye ikaza gukora impanuka ugasanga ubuzima bwe yarabugwatirije ku bintu bifatika bityo iyo bibuze aribyo yari yiringiye akenshi wumva ngo yimanitse mu kagozi cyangwa se yiyahuye nyamara uwiringiye imana
niyo yahomba amamiliyoni usanga yishimye kuko atashyize ibyiringiro bye ku mutungo. Niyo mpamvu intumwa ivuga iti in u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhta ta'isa wantakasa wa idha shika falan taqasha. Uyu wahujije ubuzima bwe n'ifatika gusa, iyo ahawe arishima, iyo adahawe ararakara, niyo ahuye n'igikomere ntigikira kubera ko yiringiye ibitari Imana. Niyo yaba abonye ibyo bintu ashaka ntanyurwa, niyo anabibuze nyuma yo kubigeraho kandi nabwo ariyahura, kuko isi kuri we ntiyasobanukiwe ko ari inzu ya koridori umuntu anyuramo, ahubwo yayifashe nk'inzu y'ubuturo buhoraho. Bitandukanye n'umugaragu wiringiye Imana, kuko umutima we ntawuzirika ku by'isi, kuko isi umwemera ayifata nk'inzu ya koridore anyuramo ajya mu nzu ihoraho iteka. Dusabe Allah kumwizera no kumwiringira by'ukuri, aturinde umururumba no kurarikira iby'abandi, aduhe kwiringira gusa ibivuye mu kuboko kwe gutagatifu, aduhe amafunguro yera mu buryo tutazi, tunamusaba ko atashyira kuyoboka kwacu n'amafunguro yacu n'ibyiringiro byacu mu byo yaremye usibye we gusa. Mana yacu, uduheshe icyubahiro kivuye mu kukwizera, kandi ntudusuzuguze kwiringira abagaragu bawe. Kandi Mana, ha umugisha umukunzi wacu Muhammadi umugisha n'amahoro. اللهم عزنا بالتوكل عليك ولا تذلنا بالتوكل على عبادك وصل اللهم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.